Muraho neza, amakuru iminsi myinshi cyane. Uyu munsi rero nari mbakumbuye, nifuje ko twasangira iri funguro tugiye gutegura. Uyu munsi nk'uko mubireba tugiye guteka amafi ariko mu mboga. Turaza gukenera amafi abiri, dukenere igitunguru kimwe, karoti eshatu, tungurusumu ndetse na puwavuro hamwe na seleri. Njyewe mfite n'igitunguru cya kindi kitari puwaro, mfite puwaro nkagira noneho n'ikibiringanya hamwe na kurujete. Kurujete imwe n'ikibiringanya kimwe. Noneho ubu ngubu tugiye gufata aya mafi, ngenda banza nkayakawusha mu mavuta, nkaza gukora ibindi nyuma. Ngiye kuyakawusha noneho turebere hamwe ukuntu turayateka mu mboga. Twinjire mu gikorwa. Ubwo mfite isafuriya ntoya, ndabanza nshyireho amafi, nindangiza nyacishe mu mavuta. Ndaza nyabirindure. Nyabirindura kuko sinyatinzamo, kuko nabakashyira mu mboga. Nindangiza ndahita nyarurira ku isahane. Noneho ngiye kuyakuramo kuko ntabwo nshaka kwashya cyane. Nabanje kuyasiga umunyu kugira ngo, kuko mu mboga hari igihe usanga mo imbere itagezemo umunyu. Nayasize umunyu n'agafarini gakeya. Ahantu kubyitondera kuko amavuta ni danje. Ngiye gushyiramo n'aya ya kabiri noneho. Nkaza kureba neza, ntabwo nyimazamo umwanya mu mavuta, mpita nyibirindwa kuko ibiri buhere no mu mboga. Ntabwo nzitinzamo kabisa. Nindangiza ndahita nzikuramo, nimara kuzikuramo ndahita noneho nshyiraho imboga mbere ukuntu tugiye kubigenza. Urabona ko iroroshye, iyo uyitinjijemo rero yasayiramo. Tugiye guhita nzikuramo. Ndakubwiye kanzombe nibyo biranyorohera kugira ngo nkuremo amavuta. Iyi ngiyi nzaza ngere gutya. Nindangiza ngiye guteka noneho imboga, maze nkureho aya mavuta. Ndaje gufata isafuriya, nindangiza nshyire isafuriya ku ziko tugiye gutekamo za mboga kugira ngo tuze gutekamo ifi. Ndabanzamo karoti, ndaza nshyiremo intuza amavuta ariko atari menshi kuko amafi nayacishije mu mavuta, ndashyiramo amavuta makeya. Nindangiza ndahita nshyiramo karoti. Aha ngaha ho ntabwo noneho bisaba procedure ndende, uhita ushyiramo karoti zikabanza zigashyamo gake. Karoti mu mboga zose nizo zitinda gushya, rero ndabanza ngashyiramo karoti nkaba mpfundikiye. Namara gupfundikira nkazireka gato zigashya, ibindi byose ndahita mbisukamo mpfundikire. Aha noneho karoti zimaze guhindura ibara, ngiye guhita nshyiramo ibindi byose. Ndahera ku gitunguru. Igitunguru ngishyizemo, mu kanya ndashyiramo na puwaro. Ngiye guhita nshyiramo puwaro. Ngiyi puwaro rero ntabwo nashyizemo nyinshi cyane, nakase nyine agace ka puwaro n'igitunguru cyose. Noneho ndavanga gato kamena kugira ngo igitunguru kibanze kijyemo akavuta kwa. Nimara kujyamo amavuta, nshaka igitunguru kuko kiri buze gushyana n'imboga, nsukamo na puwavuro. Ubu ngubu icyo nshaka ni ukugira ngo imboga zize gushya, zishye, noneho zirangiza nizimara gushya zafashe zazanye agasosi, ndaza kongeramo amazi neza, ndambikemo agasosi kanjye, nze gushyiramo n'agasosi tomate. Noneho hano ibindi byose mfite, seleri ndayisukamo, amaze nsukemo inyanya. Noneho reka ngere gutya kugira ngo inyanya se nizijya munsi zize gutuma zidashirira. Nindangiza nshyiraho aka gasereri kanjye, nashyizemo inyanya 3. Ndaza gushyiramo n'utuntu, aka ngaka ni akamagi k'imboga, noneho aka kandi ni ak'inyama. Ngiye kudushyiramo twose canike, noneho nibiza kubira neza, ngiye gupfundikira, nibiza kubira neza byakwamye biri gushya, ndaza kuza nshyiremo amafi yanjye, harimo agasosi atogotane n'isosi. Ubundi iyi sosi ndaba mfite iraba ari mwa. Noneho ubu ngubu hashize iminota nka 20, ngiye kuvanga kugira ngo ndebe aho imboga zanjye zigeze. Urabona ko zakwamye, zagabanutse cyane kubera ko zirimo gushya. Urabona zabyaye n'amazi. Noneho ngiye gushyiramo agasosi tomate, nimara gushyiramo agasosi tomate ndambikemo amafi yanjye. Ngashyiramo amazi makeya. Noneho ngiye kuvanga numve ko umunyu uhagije kubera twa tumagi nashyizemo, ninumva udahagije ndaza gushyiramo, ariko ndayawushyiramo mu nyuma. Hanyuma amafi amaze kubiriramo, kuko n'amafi nari nayasize akunyu n'ifarini, nongeremo amazi. Nshyiramo amazi makeya, aya ngaya arahagije. Aya arahagije, ngiye kuyareka. Noneho ngiye kurambikamo amafi aze kubiriramo. Kaninjizeyo kugira ngo zose zibashe kugeraho amazi. Noneho aha ngiye gupfundikira, kanongera umuriro pfundikire. Nimara gupfundikira ndaza kubereka ukuntu ameze. Gusa nshaka hano nashyiramo ubunyobwa, uramutse ufite ubunyobwa washyiramo, uramutse ufite soya wakongeramo. Noneho rero ubu ngubu ngewe ngiye kubireka gutya, naza gutogota ndashyiramo akanyobwa, cyangwa se reka gashyiremo mbere kugira ngo kaze gushya neza. Kaneza n'ubunyobwa. Ngiye gushyiramo ubunyobwa ariko ndashyiramo bukeya, zaza gushyana rero n'aya mafi. Hari abashaka badashyiramo ubunyobwa, nawe wakora ibyo ukunda. Ukagiye nkunda rero harimo ubunyobwa kugira ngo isosi ize gufata neza, niyo mpamvu nshyizemo akanyobwa, ariko utabufite nta kibazo. Noneho tugiye kubireka bibire, nimara kubira ndaza kwereka uko biraba bimeze mu kanya bihiye, turasubira. Noneho urabona ko ubu ngubu ihiye neza neza neza. Rero ubu ngubu wowe ushaka wayiteka nawe ukayigaburira abantu bawe, ubundi ukaryoherwa. Niba uri mushya utarakora subscribe, please subscribe kuko ibyiza biri imbere. Ndabakunda cyane, bye.